Oh yes, na none tubanje kugusuhuza ndetse tugwane kaze anga kuna Shot TV show YouTube channel yanyu nubundi ikugeza amakuru meza kandi yizewe nubundi nta kindi usabwa kugira ngo twirukangire muri breaking news amakuru mashya kandi rwose abadatinze turi kugira ngo twose tusesengure ndetse tre ni gitera ndetse n'icyatumye biba nta kindi usabwa rukora ngo kamenyetse ku mutuku subscribe cyase sabu bitewe n'ururimi urimo Biruse ndi bamaze kubitunganya natwe turagusezeranya ko utazahwema rwose kumva amakuru meza acangaha ku Nasho TV show. Kuri ubu rero mwese mwamaze kumenya ko n'ubundi hano ngaya i Rubavu hafi ya station ya Egini nyine n'ubundi Egini n'ubundi hamaze guturuka inkongi bikaba byatangajwe ko n'ubundi umusirikare wa Kongo ariwe rwose wateje inkongi y'umuriro. Kuko n'ubundi akimara gufatwa byatangajwe ko n'ubundi kuno musirikare yari yatangaje ko yazanye n'abandi basirikare 80 bose ndetse baciye mu nzira ya panya ibyo ro byaje kumenyekana kubera ko abasirikare bamaze kugera mu Rwanda bahita bambara nk'imyenda yo mu Rwanda gusa ikintu kimwe bibagiwe ni kimwe cyonyine bibagiwe ko mu Rwanda batambara imirunga ubu ngubu rero haje kumenyekana umusirikare waburumwe ndetse mandi basirikare yambaye iteni yo mu Rwanda ndetse yambaye nikirunga kunoze ku uniforme ibyo rero nubundi bikomeza guhita bishishikariza u Rwanda kugenzura abasirikare ndetse rwose kuri ubu uno musirikare wafashwe nawe kuko yemeye ko aturuka muri Congo ahubwo ko yasobanuye ko yagize inaha imyambarire yari bwambare aziko nubundi nina nabwo ariko bayambara ndetse ko bambara teni ndetse akarenzaho imigozi iki kigozi nubundi abafite ku myenda yabo abasirikare ba Kongo ibintu no byaje gukomeza kugenda birafata intera hijya no ndetse bigakomeza kugenda biravugisha abantu ndetse ni inkongi y'umuriro ubwo bamaze kuba babiri bafashwe gusa uyu we wafashwe yaranze naho abandi bagenzi be bari gusa uyu wafashwe we byasigaragaye ko nubundi yavugaga n'ikinyarwanda kandi cyiza kubera ko nubundi niyo mpamvu yabashije kumara umunsi wose mu basirikare b'u Rwanda bataramumenya ikindi rwose kuko nubundi uyu we yafatiwe ahantu mu mashyamba nubundi hafi ya Congo bizi nyine ibintu byo mu mashyamba nago bagenzura cyane sibyo ko nubundi uburi umusirikare nyine bundi bakagwa odango genda ariko onago bagenzura cyane ko nubundi hafi y'umupaka w'u Rwanda na Congo gusa yaje gusobanura bikira kuri uyu myenda nubundi yari yambaye yo mu Rwanda ntabwo yaje kubivugaho byinshi kubera ko nubundi bamubajije aho yayikuye ndetse n'imbunda ko byagaragaye ko araho mu Rwanda gusa ntabwo yaje kubisubiza ariyo mpamvu akomeje kugenda aratwa ibibazo abandi bagenzi be bari gusa ino myenda yo ntabwo yaje kubivugaho byinshi ko n'ubundi yahise agenda abitaruka ibibazo bamubazaga kuri ino myenda gusa mu Rwanda murabizi bavuga ko rwose mu gihe bagusanganye imbunda ndetse wambaye n'imyenda n'umusirikare birumvikana aho nyiri iyo myenda abari nawe urahumva no kubamwisha niko itegeko rimeze ntabwo byo bigeze babimubazaho cyane ko n'ubundi ni ibintu byagaragaraga cyane ko n'ubundi bahise bakora igenzura gusa kugizana n'izi saha ntabwo baratangaza nyiri uyu mwenda ndetse naho yaba ari gusa uyu musirikare we rwose atabwa muri yombi kubera rwose iki kigozi cyonyine nicyo cyamuraburije cyane ko n'ubundi byamaze kugaragara ko n'abandi basirikare benshi baranga mu gihugu cy'u Rwanda ndetse baturutse muri Congo n'ubundi boherejwe na leta yabo kugira ngo n'ubundi baze barwande inaha murabizi hari abasirikare bafashwe ndetse mu Rwanda bafatiwe imusanze mu minsi yari yashize ibyo rero n'ubundi bakaza kuvuga ko baje gufata u Rwanda ari abasirikare 40 bonyine gusa baje kubabwira ati mubabwire ko bari kwishuka kubera ko n'ubundi ni ibintu bitazigera bishoboka kubera ko ni nk'inzozi kubirota aba nabo rwose navuga ko ariko byagenze abasirikare 80 bumva koko bafata igihugu cy'u Rwanda bikavamo sibyo guteza umutekano mukesesa wenda nk'icyumweru cyangwa iminsi mikeya ariko ntago barenza icyumweru bataratabwa muri yombi kubera ko n'ubundi ni ngaho leta yinjiye muri iki kirego kandi yatangiye kubikurikirana
nubundi birarangira bafashwe. Birumvikana rero kuri ubu ngubu nakubwira ko rwose aya makuru nandi hano wayasanga usibyanga rwose amakuru meza bayacukumbuye kandi ukayabonera ku gihe. Nta kintu usabwa no gukora ngo ukamenyetso k'umutuku anditse subscribe nubundi birangwa rwose kuri screen yawe urimo urabibona nubundi uko ushobora kubigenza no gukandaho rimwe ndetse no kuri like ndetse no kuri comment ubundi ukakomeza tubana gatanu kandi mu bindi biganiro byiza bicangaha ku Nasho TV Show ndetse n'amakuru kandi meza kandi abayizeho ndetse n'andi makuru avugwa ku basitari hanze mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo. Kuri ubu ngubu rwose nakubwira ko ano makuru twe kugira ngo atugereho nuko twari twibereye kuri teri. Ubwo n'ubundi uyu musirikare we yafatwaga yatangaje ko DORE nawe yavuze ko n'ubundi baje ari abasirikare 80 none ubwo ko n'abandi babiri buri bo bafatiwe ku mupaka. Nyuma ya ngorero we kugira ngo n'ubundi afatwe nakubwiye ngo nta kindi kimenyetso cyatumye afatwa n'igikigozi n'ubundi yambaye kuri teni yo mu Rwanda. Icyo ari cyo yongere cyatumye n'ubundi atabwa muri yombi ndetse rwose agatishyikirizwa nawe inzego ndetse bagakomeza kugenda bamuhata ibibazo ndetse nawe akavuga ibintu bijyanye n'ibyuriya yavuze. Kuri ubu ngubu rero bari kugira ngo babahuze bombi ko ntabwo bafungiye ahantu hamwe nyuma ya ngo basobanure bari kumwe. Nicyo kintu n'ubundi Leta y'u Rwanda ishaka kuko n'ubundi abasirikare birumvikana kuba n'ubundi biri kuvugwa ko bahageze angaha mu karere ka Rubavu birumvikana n'umutekano ugomba gukazwa cyane ko n'ubundi byamaze kugaragara ko igihugu cy'u Rwanda cyongereye umutekano angaha mu karere ka Rubavu kubera n'ubundi ino nkongi y'umuriro uyu musirikare yateje nandi gikoresho cya gisirikare na kimwe yitwaje. Gusa ikibazo cya kigiye kwabona uko yayiteje hafi ya stasiyo. Nicyo kibazo cya kigiye kwaba cyane hafi ya stasiyo. Nicyo kibazo ubundi kubera ko n'ubundi urabizi esanse nyine igira umuriro mwinshi iyo byibeshya bigacakirana biba byabaye ikibazo. Nuko n'ubundi bahise baza kuzimya aha hantu n'ubundi aba basirikare batangiye gukora amarorerwa mu gihugu cy'u Rwanda kubera ko n'ubundi bamaze ngo gufata umwanzuro w'icyo bagiye gukorera mu Rwanda kubera ko buri wese ari kuza afite ikintu ashinzwe gukora. Gusa amakosa baje gukora nuko n'ubundi batumye igihugu cy'u Rwanda kimenya ko rwose ari abasirikare bari mu gihugu cyabo ndetse bataberewe uburenganzira. Iryo ni ikosa rya mbere bakoze ndetse rwose bari buze no guhanirwa. Ibyo kandi ntabwo byamara iminsi mikeya bataratabwa muri yombi kuko n'ubundi ibintu byamaze kugaragara ko bari muri iki gihugu kandi ko bagomba gufatwa byanga byakunda kugira ngo n'ubundi baryozwe kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda ndetse bataberewe uburenganzira. Leta y'u Rwanda n'ubundi ihanda ndetse igahanda yandikire ndetse n'abantu bakora ibitagiye mu buryo cyase ibihabanye n'igihugu cy'u Rwanda. Kuri ubu ngubu rwose nakubwira ko amakuru meza kandi yizewe n'andi wayakuru si byangaha ku Nasho TV Show. Itakindi usabwa no gukora subscribe cyangwa se sub ubundi tukatubara gatanu ku kandi mu bindi biganiro bigiye bitandukanye bicangaha ku Nasho TV Show. Birumvikana rwose mu gihe amaze gukora icyo gikorwa rwose bamaze kuba umwe mu banyamuryango. Bye bye wagaciro.